Haleluya. Reka dushime Umukiza ko umunsi ku wundi atugenera ibidukwiye. Intambara zose duhura nazo z'urugendo rwa Gikristo zose Yesu azizi neza kandi atubereye umusare ngadushoboze kuzatugeza aho duteguriye amahoro. Reka rero dushime Imana ko ijambo ry'Imana twabonye ko rifite ubushobozi ringana no kubona na Kristo ubwe. Bibiliya na Kristo ni bimwe kandi binganya ubushobozi. Ko tujye kuribumbura mureke tubanze duce bugufi mu mutima maze dusabe Mwuka Wera aze kurituyoboramo. Data twese Mukiza mwiza, wewe waturemye dukunze, turagushimye cyane, habwa icyubahiro. Uduha amahirwe meza yo kuba imbere yawe, turasubye cyane ngo uduhe umutsima waduteguriye, ubuntu bwawe bukiza bwongere gukorana natwe kandi rwose tubabarire ibyaha byacu. Tugire neza, Umwuka Wera twigishira ijambo kandi utwigishe kugumana nawe iteka, uturinde guhungabanywa n'imiraba n'imibera mu isi, ahubwo uduhe kurushaho komatana nawe. Udufashe kandi iki cyigisho kiyobore rwose mu izina rya Yesu. Amen. Nshuti bavandimwe, dukunda ijambo ry'Imana, tujye kuganira amagambo akomeye. Tuyogana icyigisho kivuga ngo password y'umukristo mu rugendo. Password y'umukristo mu rugendo. Ni icyigisho ndifuza ko Mwuka Wera gufasha ukagikurikira. Muri ibi bihe turimo inshuro nyinshi abantu barimo bariba cyane, abandi barimo baribwa hifashishijwe ko umuntu yamenye password yawe. Yewe rimwe na rimwe ibi bigo by'ikoranabuhanga bigahamagara kubwira abantu bati mwirinde buri muntu abike password ye kure, umubare w'ibanga ubike, nuwera ku mugore namubanye mutabanye neza amafaranga arayajyana. Abantu bakomeza cyane icyo kintu kugeza ubwo password y'umuntu usibye kuba ari uyizi ku giti cye cyangwa se no yifuza kuyimenyesha, ariko uyu munsi bwo ntago tureye password irinda amafaranga, ntago tureye password wenda irinda ibindi bintu runaka by'umuntu, ama-email n'ibindi. Turi burebe password y'umukristo mu rugendo. Ni icyigisho cyiza kandi kiri bugufashe. Password mu rugendo. Inshuro nyinshi ubukristo budafite umushinga, ubukristo budafite iyo bwerekeza, abantu ntabwo bajya bamenya password. Baba bameze nk'abantu bafungura ama Facebook cyangwa se za email n'ibindi, ariko batabyitayeho, ejo kare password bakabazibagiwe. Bagoroba ngo muri katujye guhiga izindi. N'ubukristo rero budahamye hamwe, budafite icyerekezo, nuko babubayeho. Ariko muri iki cyigisho cyiza Imana yaduteguriye, ndasaba umuntu kugikurikira akamenya password y'ubukristo, yamufasha kuzayikomeza akayibika neza, akazabana na Yesu mu bwami bw'Imana. Bavandimwe, umuntu akeneye kumenya inama y'agakiza igahindura imibereho ye, igahinduka password muri urugendo rwa Kristo. Muri Tito igice cyaho cya 2 duhera ku murongo wa 11. Ubuntu bukiza bugaragara abantu bose ubwo aribwo. Haleluya. Isi ikeneye kumenya ubuntu bukiza. Nshuti bavandimwe, uyu munsi ikibazo isi ifite ntabwo ari abahanga bize siyanse, kuko abo barahari rwose kandi bakora akazi kabo. Uyu munsi ikibazo isi ifite ntabwo ari ikibazo cy'uko babuze amadolari n'amafaranga kuko mu babanye ahantu hose aruzuye. Oya, icyo si cyo kibazo. Ntabwo uyu munsi ikibazo isi ifite ari abanyamadini bakeya cyangwa abantu bafite Bibiliya bake. Oya rwose. Ntabwo uyu munsi ikibazo isi ifite ntabwo wenda ari amashuri make ngo tuvuge ngo abantu bakeneye kubaka n'amashuri abantu baminuze. Abanyamashuri barahari kandi barize rwose. Ahubwo abantu bakeneye gusobanukirwa n'ubuntu bukiza ubwo aribwo. Ubuntu bukiza bugaragarira abantu bose ubwo aribwo. Ni gute umukristo yabaho afite password mu rugendo adasubira inyuma kandi agakomeza ubu buntu bukamubera password mu rugendo? Tugiye kubireba. Paulo ari ku murongo wa 11. Koko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse. Amen. Amen. 12. Butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi, bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none. 13.
dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza, watwitangiye kugira ngo aducungure mu bugome bwose, kandi yuhagirire abantu kugira ngo ubwoko bwe bwite bugire ishyaka ry'imirimo myiza. Ujye uvuga ibyo kandi ubihugure, ubahane nk'ufite ubutware rwose, ntihakagire ugusuzugura. Haleluya. Ngubu ubuntu tugiye kureba. Iteka umutima w'umunyabyaha ukeneye kwakira ubuntu bukiza. Impamvu iteka habaho gutsindwa muri uru rugendo rwa Gikristo, umuntu akavuga ati mbese njyewe ko mbijyamo ntibikunde, nkihana uyu munsi mu kanya nkabivamo, nkumva nabikunze. Kugana Yesu ngo hari abantu bifuza kuzajya mu ijuru ariko batazajyayo kubera barabyifuza bikagungiriraho gusa. None ubuntu bukiza buhora mubwiriza. Haleluya. Bwanjye mu mutima bugahamamo gute? Ntujye kure, ugiye gusobanukirwa n'ubuntu bukiza. Niba ushaka kuba umukristo nyakuri, niba ushaka kuba mwisura umwana w'Imana, haleluya, tugiye kwiga iki cyigisho kirakubera password mu rugendo, kandi nanjye kirambera password mu rugendo. Igihe Kristo azaba agarutse tuzahura muri rwo mu ijuru dushima Imana. Ubuntu bukiza bwarabonetse. Mbese nshuti bavandimwe, ubu buntu bukiza kuki Imana yifuza kubuduha? Ese buduha gute? Ese buduha ryari? Ni gute twabugumana? Nagira ngo utege amatwi cyane usobanukirwe n'iki Imana idushakaho uyu munsi. Tujye muri Matayo. Kuki Imana ishaka kuduha ubuntu bukiza? Ese buduha gute? Matayo hari ukuntu yabivuze igice cya 6 ku murongo waho wa 11. Reka tubone duhera tuze gusimbuka dusoma umurongo wa 25 n'uwa 34. Hari ikintu Yesu yavuze igihe Yesu yigishaga abigishwa be gusenga. Muri Matayo igice cya 6 guhera ku murongo wa 5 hari amagambo yavuze ku murongo wa 11. Yarabigisha isengesho rya Data twese nk'uko tubirizi. Ageze ku murongo wa 11 avuga amagambo akomeye. Ntimwibagirwe icyigisho, password y'umukristo. Uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Bavandimwe, kubera iki Yesu Kristo yigishije abigishwa be gusaba ibyo kurya by'uwo munsi? Kubera iki? Kubera iki? Hari ikintu ngira ngo dusobanukirwe mu gusobanukirwa n'ubuntu bukiza. Mu gusobanukirwa n'ubuntu bukiza nuko Yesu aduhamagarira kuduha ibyo kurya by'umunsi umwe. Ubuntu bukiza, password y'umukristo muri uru rugendo. Yesu rero ahamagarira abigishwa be, nagira ngo mbabwire ikintu kiremereye muri uyu murongo wa 11. Ntabwo Yesu yasezeranye abigishwa ko kuzabaha ibyo kurya by'ejo bundi. Impamvu mureba ubukristo bunanirana iteka, abantu bashaka gutunga ubukristo nka depo z'ibishyimbo cyangwa z'ibigori cyangwa z'imiceri ahantu runaka kugira ngo bajye gukora igihe bashakiye. Ibyo Yesu yirinze kubibwira abigishwa be. Niyo mpamvu ubukristo bw'abantu, kubera ko babiteze imitego yo kugira ahandi hantu babuhunika, ibyo bituma ubukristo bwabo butagira iterambere. Uyu munsi Imana twumvishe password mu rugendo. Mu bintu Yesu yigisha abigishwa be gusenga, iri sengesho rya Data twese uri mu ijuru, ntabwo yabwiye Imana ngo bahe ibyo kurya bya none n'iby'ejo. Oya, yavuga ati Data uduhe ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Nagira ngo dusobanukirwe n'ibanga ryo kugira password mu rugendo yo gusaba ibyo kurya bya buri munsi. Muri iki cyigisho, ibanga ryo kubaho dutsinda, ibanga ryo kuba turi abakristo ni ugusaba ibyo kurya bya buri munsi. Ntabwo Yesu yadusabye ibyo kurya by'ejo bundi, yadusabye iby'uwo munsi. Ngira ibanga ry'urugendo rwa Kristo, kandi aryifuriza buri muntu wese kugira ngo agire iyi password mu mutima we.
Iteka ryose umuntu niba avuye mu materaniro ngo ntabwo yapfukama ngo asenge. Niba umuntu ahari yize ijambo ry'Imana uyu munsi neza, ngo ejo ntabwo yarisubira, ubwo aba arimo arishyira mu mutego cyane, kuko abasha gufata ijambo ry'Imana kugira ngo amere nk'aho unitse ibishyimbo cyangwa imyumbati azaryaho igihe ashakiye. Oya, ni ugusaba ibyo kurya byacu bya buri munsi. Tujye kubireba. Niyo mpamvu usanga umuntu ari umukristo mu cyumweru kimwe, mu kindi bikamunana. Mbese ko witabiraga amateraniro muri iki cyumweru, mbese ko wari ufite ibyo gusaba muri cyumweru ubundi byagiye? Nuko icyo yibagiwe ni ubuntu bukiza bwa buri munsi. Nituramuka dusobanukiwe n'ibanga password y'uru rugendo, urugendo rurahita rworoha. Niba ushaka gusobanukirwa n'urugendo rworoshye rwa Gikristo, ita kuri iki cyigisho. Urumva ibanga ryo ko uri umukristo udasubira inyuma kandi udakora icyaha, kubwo gutunga ubuntu bukiza bwa buri munsi. Nicyo cyonyine, haleluya, nicyo cyonyine kitubashisha kubaho dutsinda, kugira ubuntu bukiza bwa buri munsi. Niyo password y'urugendo, niyo nise password y'urugendo rw'umukristo. Icyama ukabyumva. Nicyo gitumye babwira ntimukiganyire mutekereza ubugingo muti tuzarya iki cyangwa muti tuzanywa iki. Ntimwiganyire ngo mutekereze iby'umubiri wanyu ngo tuzambara iki. Mbese ubugingo ntiburuta ibyo kurya, umubiri nturuta imyambaro. 26. Nimurebe ibiguruka mu kirere, ntibibiba ntibisarura, ntibihunika mu bigega, kandi so mu ijoro arabigaburira nabyo. Mwese ntimubiruta cyane. Ninde muri mwe wiganyiye wabasha kwiyunguraho umukono umwe? 28. None se ikibaganyisha imyambaro ni iki? Mutekereze uburabyo ubwo mu gasozi uko bumera, ntibugira umurimo, ntibuboha imyenda. Kandi ndababwira yuko Salomo mu bwiza bwe bwose atarimbaga nk'akarabyo kamwe ko muri ubu. Ariko Imana ubwo yambika ubwasi bwo mu gasozi ryo buriho none ejo bukajugunywa mu muriro, ntizarushaho kubambika mwafite kwizera gukemwe? 31. Nuko ntimukiganyire mugira ngo tuzarya iki cyangwa ngo tuzanywa iki cyangwa tuzambara iki, kuko ibyo byose abapagani nabo babishaka, so mu ijuru azi ko mubikwiriye byose. 3. Ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongerwa. Ntimukiganyire mutekereza iby'ejo. Uyu murongo nidushaka tuwushingira iki cyigisho cyacu. Ndashaka kubereka impamvu urugendo rwa Gikristo abantu rwatunaniye. Ndashaka kubereka ibanga riri muri uyu murongo. Nta hantu mu byanditswe byera Yesu yigize yereka abigishwa ngo muzatekereze iby'ejo. Yarabibabujije ndetse abibabuza cyane. Mu rugendo rwa Gikristo ntabwo iby'ejo bibamo. Ntimukiganyire mutekereza iby'ejo, kuko abejo baziganyira iby'ejo. Umunsi wose ukwiranye n'ibibi byawo. Kubera urukundo Yesu akunda abigishwa be, yafashe icyemezo cyo kubabuza kwiganyira basaba iby'ejo, ahubwo abasabira n'ibyo kurya by'uwo munsi wonyine. Ndabamenyesha yuko mu ntambara iko bipaje 99 baranditse ngo umukristo uhamagarira kubwira abandi ibya Kristo agomba guhora yiteguye isaha no gupfa uwo munsi. Kubera ko Yesu aduteganyiriza kubaho umunsi umwe, bisaba ko tugomba guhorana password y'urugendo ya buri munsi. Bisaba ko ubukristo bwacu bwa buri munsi buhorana ubuntu bukiza. Ugomba gusaba iby'uwo munsi, ntabwo dusaba iby'ejo. Iyo dutekereje iby'ejo bundi bituma ubukristo bwacu bugwa imidari ntibutera imbere. Niyo mpamvu usaba Mwuka Wera. Ndamusaba ngo adufashe cyane dusobanukirwe n'ubuntu bukiza Imana iduha. Haleluya. Imana irashaka kuduha ubuntu bukiza, kandi iratubuza kwiganyira. Ntabwo yifuza kumva dufite amaganya, ahubwo iraduhamagarira kubaho imibereho y'umunsi umwe. Kandi muri uwo munsi Imana irashaka ko iduha ubukristo bwo byuka mu gitondo, saba iby'uwo munsi, kandi nibusoza ejo wongera usaba iby'uwo munsi. Iguhamagarira ko nk'umukristo ugomba kubaho umunsi umwe wonyine. Yesu ati ntimukiganyire mutekereza iby'ejo. Aya ni amagambo Yesu yivugiye. Ariko impamvu usanga iteka ryose mu Kristo, mu rugendo rwa Gikristo ntabwo ajya atekereza iby'uwo munsi. Dushaka ko nk'uko abisi babaho. Ntabwo Yesu abuza abantu guteganya mu by'ubu buzima.
ibyo ni uburenganzira bwabo, ariko mu rugendo rwa Kristo siko bimeze, ho nta guteganya kubamo. Mu rugendo rwa Gikristo Bibiliya itutegeka kubaho umunsi umwe wonyine mu rugendo rwa Gikristo. Inshuro nyinshi impamvu ubona ubukristo bugenda bugorana, ariko uyu munsi ucyumva iki cyigisho urugendo ruri bukorohere. Haleluya. Ndabizi neza ko umuntu ajya kubwira ati inzira y'Imana irafunganye, kandi kuko niko ibyanditswe byarabivuga, akubwira ati ariko reka babwire uburi inzira y'Imana ni nayo yoroha. Ndababwiza ukuri, bitangira bumva bimeze nk'ibikomeye, ariko bisoza byoroshye. Impamvu mubona bimeze nk'ibikomeye nuko tutasobanukirwa n'umugambi w'Imana. Mu gitabo bitabirwa n'ibande basobanura uyu murongo, najya mu ukuntu banditse basobanura ngo kubaho umunsi umwe. Baranditse ngo niba wiyeguriye Imana ngo ukore umurimo wayo, ntukwiriye kuganyishwa n'ibyejo. Najya mu byumve neza, uwukorera amenyera iherezo mu itangiriro. Ibizaba ejo udashobora kureba bigaragarira amaso y'ushobora byose. Igihe twirunda umurego ibyo dukwiriye gukora, maze tukishingikiriza ku bwenge bwacu bwite n'ubushobozi bwacu, tuba twihaye umutwaro tutategetswe n'Imana. Impamvu ubukristo mureba bwatunaniye, twakoze amakosa aremereye, twikorera imitwaro yacu, twikora n'iy'Imana. Imana idutegeka kubaho umunsi umwe, kandi idutegeka kutikorera imitwaro itatureba. Reka tubisome tubyumve. Baranditse ngo igihe twirunda umurego ibyo dukwiriye gukora, maze tukishingikiriza ku bwenge bwacu bwite n'ubushobozi bwacu, tuba twihaye umutwaro tutategetswe n'Imana, tukagerageza kuwikorera tudafashijwe nayo. Buriya impamvu umuntu urugamba rwa Gikristo umuntu avuga ati nge birananiye, naragerageje biranga, aba yarafashe imitwaro y'Imana akajya kuyigerekaho. Abashaka kubaho mu Kristo agashaka kubaho igihe kirekire, kandi ntabwo Imana yadusezeranya kubaho igihe kirekire mu rugendo rwa Gikristo. Yasezeranye ko tugomba kubaho umunsi umwe. Kubaho umunsi umwe niyo password y'urugendo rwa Gikristo yonyine. Ibindi bintu byose abantu bateganya gukora baba bashaka kwikorera imitwaro Imana itabategetse, kandi ntabwo uzabishobora. Bizarangira ubivuyemo kandi bashaka kujya mu ijuru. Garukiraho wari ugeze ugenda, emerera password mu rugendo. Emera ubuntu bukiza bwa buri munsi, nibwo buzakubashisha kubaho ubukristo bukorohere. Ndabinginze, emera ubuntu bukiza. Umutwaro twe tugomba kwikorera mu rugendo rwa Gikristo, nagira ngo mumature, ni ugusaba ubuntu bukiza bwa buri munsi. Niwo mutwaro usabwa, ubundi ibindi Yesu arabiguha. Baranditse ngo iki? Tuba twikizaho inshingano y'Imana, tukaba twikize mu mwanya wayo rwose. Dushobora guhagarika umutima, tukagira ibyago n'imibabaro kuko bitabura kutugeraho, ariko igihe twiringira rwose yuko Imana idukunda kandi yishimira kutugirira neza, tuzareka kuganyishwa n'iby'igihe kizaza. Tuziringira Imana nk'uko umwana yiringira umubyeyi umukunda. Nibwo amagorwa yacu n'ibiturushya bizashira, kuko ibyo dushaka bizaba bimizwe n'ubushake bw'Imana. Haleluya. Turimo tureba icyigisho kivuga ngo password y'umukristo mu rugendo. Impamvu iyi password ikeneye kubungabungwa neza. Iyi ni password y'umuntu ku giti ushaka kujya mu bwami bw'Imana. Ko muzi na umuntu abaho nta muntu yabwira password. Iyi ni imibereho y'ubuntu bukiza igomba kuboneka buri munsi mu rugendo rwa Gikristo. Reka babwire, ntabwo ubuntu bukiza bushingirwa ngo nabusabye ejo sinzabusaba. Oya. Nuduhe ibyo kurya byacu by'uyu munsi kuko turimo tubibona. Enota kumyandika ngo ntabwo Yesu yasazanye kudufasha mu gihe uyu munsi twikorera imitwaro twagombye kwikorera ejo. Yaravuze ati ubuntu bwanjye buraguhagije. Rwakorwa bikona 11:9. Mwana w'Imana ushaka kujya mu ijuru, nagira ngo nkurangire insinzi. Ngiyi insinzi yo kubaho utsinda. Ngaya amahirwe yo kubaho witegura ubwami bw'Imana ni ukugendana ubuntu bukiza bwa buri munsi. Witekereza ibyejo, akira ubuntu bukiza bwa buri munsi. Ariko nk'uko manu yatangwaga mu butayu, ubuntu bwe butangwa buri munsi. Haleluya. Iyo usomye mu Kuva igice cya 16, herekana ukuntu Imana yagiye ifasha Abisiraheli. Ntabwo yabahaga manu ngo ibahe manu ngo muyiraze muzarye n'ejo.
Imana yabahaga manu y'uwo munsi gusa, ikabategeka kongera kubyuka mu gitondo bakajya gushaka indi manu. Murimo murumva icyo Imana yakoraga? Muri make yabigishaga kubaho umunsi umwe mu butayu. Niko n'abana b'Imana bagomba kuba muri urugendo rwa gikristo. Niyo mpamvu niba Yesu atarakoze ikosa ryo kuha abigishwa be, ngababwira ati mujye mutora byinshi, ejo murazi ibyo muzajya kabe byo kurya bya buri munsi, si ibyo kuwa nyuma gusa. Niyo mpamvu Imana iduhamaga ngo nimumenye kubaho mushaka ubuntu bukiza bwa buri munsi, bizatuma muri abakristo nyakuri. Barandika ngo ariko nkuko manu yategwaga mu butayu, ubuntu bwe butangwa buri munsi kubikenewe uwo munsi. Haleluya! Kubikenewe uwo munsi. Nkuko ingabo z'Abisiraheli zari zimeze mu rugendo rwazo, dushobora kubona umutsima wo mu ijuru buri gitondo kubikwiye uwo munsi. Haleluya! Muri make tugomba kubaho umunsi umwe, tugomba kubona ubuntu bukiza uwo munsi nkuko Imana yabisezeranye. Tugomba kubaho ubuzima bwa buri munsi. Barandika ngo umunsi wacu ni umwe gusa. Bavandimwe, umunsi wacu ni umwe gusa, kandi muri uwo munsi dukwiriye kuba nkuko Imana ishaka. Umunsi wacu ni uyu umwe. Uwo munsi dukeneye kuba nkuko Imana ishaka. Ndasaba cyane Umwuka Wera adufashe kumenya ko tugomba kubaho umunsi umwe. Niyo mpamvu password mu rugendo ni ugusaba ubuntu bukiza buri munsi. Ugasaba ubuntu bukiza buri munsi, ugasaba ubuntu bukiza buri munsi. Uko usaba ibyo kurya bya buri munsi, niko habwa imbaraga igushoboza kubaho uwo munsi umwe. Barandika ngo uwo munsi umwe dukwiriye kuwushyira mu maboko ya Kristo. Umurimo wera, imigambi yacu yose n'inama zacu zose, ibyacu byose tubimushyireho kuko yita kuri twebwe. Haleluya! Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbarememo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Niko Uwiteka avuga. Nimugaruka mu gatuza muzakizwa, mwituze no mu byiringiro nimwe muzahererwa imbaraga. Haleluya! Mbese urumva amahirwe kubaho umunsi umwe? Ubuntu bukiza ndabukwifuriza. Mushakashake kandi mwige gusaba Imana kugira ngo iduhe amahirwe yo kubaho umunsi umwe. Impamvu umuntu ubukristo bugorana, iteka ryose twebwe duteganya iby'uno munsi n'iby'ejo. Aya magambo araremere cyane nasomye ngo umunsi wacu ni umwe gusa. Uwo munsi umwe dukwiriye kuwushyira mu maboko ya Kristo. Umurimo wera, imigambi yacu yose n'inama zacu, ibyacu byose tubimushyireho kuko yita kuri twe. Murumva ko Imana ihamagara abigishwa nyakuri, abana b'Imana barimo bava muri no si berekeza i Siyoni, kubaho umunsi umwe. Kushaka kubaho iminsi myinshi biduteza akaga, bikarangira tutageza ku ntego. Ariko nitumenyera ubuzima bwo kubaho umunsi umwe, bavandimwe, tuzabaho dutsinda kandi tuzabaho dufite ibyiringiro. Haleluya! Icyama tugasobanukirwa n'umugambi w'Imana wo kubaho umunsi umwe, kuko kuba umunsi umwe byonyine bizatubashisha gutuma imimerere yacu nkuko twabonye ubuntu bukiza. Iyo ubuntu bukiza busabye buri munsi, gusaba ubuntu bukiza, kubyuka bikasaba ubuntu bukiza bwa buri munsi, ukabwira Imana imibereho ukayingingira iyo mbaraga uwo munsi umwe, ukayisaba ibyo kurya by'uwo munsi. Uwo munsi uzirirwa umeze neza, uzahabwa imbaraga, uzayoborwa n'ijuru. Ejo mu gitondo ugera usaba iby'uwo munsi, ejo mu gitondo usaba iby'uwo munsi. Tumenyere kubaho umunsi umwe, tube umunsi umwe. Ibyo bintu bizatuma ubukristo bwawe bukomera kandi ntabwo uzongera guhungabanywa n'umuyaga. Niyo mpamvu muri iki gitabo turimo dusoma bitabirwa n'ibande, gihamagara umuyoboke nyakuri wa Kristo wese kubaho umunsi umwe. Kuko tuma tubibona, tuma turasobanura isomo rivuga ngo ntimukiganye mutekereze by'ejo, umunsi wose ukuranye n'ibibi byawo. Kubera iki se? Nuko uyu munsi wowe ushaka ko witeganyiriza ibyejo Imana ibona ko uwo munsi utari burangize. Agakiza rero dushaka gusaba nakuwo munsi. Niba waramaze gutera urugendo rwo kwihana, niba waramaze kwemera Kristo nk'umukiza wawe, niba igitabo kikaba kiri mu buzima bwawe, emera kubaho umunsi umwe nk'umwana w'Imana. Uzabaho utsinda, uzaba ufite ibyiringiro kuko Imana yateguye ibyo kuguha uwo munsi. Password y'umukristo ni ukubaho umunsi umwe. Kubaho umunsi umwe. Baranditse ngo umugabane wa mbere w'isengesho Yesu yigisha werekera ku izina n'ubwami n'ubushake by'Imana kugira ngo izina ryayo ryubahwe, ubwami bwayo buze, ibyo ishaka bikorwe. Rero igihe umaze kugira umurimo w'Imana nyambere, nibwo ushobora gusabana ibyiringiro guhabwa icyo ukenye. Igihe wamaze kwanga inerigi maze ukegura Kristo, ubu uri mu muryango w'Imana, kandi ikintu cyose cyo mu nzu y'Imana kibi cyawe. Haleluya!
ubutunzi bw'Imana bwose buragukingurirwa ubwo mu isi yo muri iki gihe no mu isi izaza. Umurimo w'abamarayika, impano y'umwuka w'Imana n'imirimo y'abagaragu b'Imana byose ni ibyawe. Isi yose n'ibintu byose birimo ni ibyawe, igihe cyose bishobora kukugirira akamaro. Murumva amagambo aremereye? Isi yose n'ibintu byose ni ibyawe, igihe cyose Imana ibona ko bishobora kukugira akamaro. Ndetse n'urwangano rw'ababi ruzaguhesha umugisha kubwo kugucishaho ikinyafu ngo ube umuntu ukwiriye ijuru. Oya, nubona abantu bakwanze nabyo ni ibyawe. Hari igihe abantu bashaka kuba Kristo abantu bavuga neza gusa. Oya, n'aba bakwanga ni ukugira ngo byige kugucisha bugufi nabyo biguhindure. Ni bimwe mu ntwaro igomba kuguhindura. Barandika ngo ndetse n'urwangano rwawe ruzaguhesha umugisha kubwo kugucishaho ikinyafu ngo ube umuntu ukwiriye ijuru. Niba muri abakristo ibintu byose ni ibyanyu, ariko umeze nk'umwana utari wahabwa uburenganzira bwo gutegeka umunani we. Imana ntabwo ikwegurira ubutunzi bw'igiciro gikomeye. Satani atari yagushukisha ubuhanga bw'ubushukanyi bwe nk'uko yabigenje muri Edeni ku babyeyi bacu ba mbere. Kristo aracyabugufatiye, buraho budashobora kugira ikibwangiza. Nk'uko umwana agenzwa, uzajya uhabwa ikigutunga buri munsi. Amagambo aremereye. Uzajya uhabwa ikigutunga buri munsi. Barandika ngo buri munsi, mutega amatwi bavandimwe, turimo password mu rugendo. Ni iki cyashoboza umuntu kuba hadacumura, kuba hadakora icyaha kandi yarihannye kubera ko agenda gwaguza? Hari password mu rugendo ngira ngo nkurangire. Iri ni ibanga ry'urugendo rwa Gikristo. Iyi ni password ya buri muntu. Ni password ugomba kugendana. Haleluya. Shima Imana. Kamabanga yose Imana yateganye mu rugendo rwa Gikristo yashyize mu biganza byacu. Mutega amatwi mwumve password. Buri munsi ukwiriye gusenga uti uduhe none ifunguro ridukwiriye. Ntugacike intege igihe udafite ibihagije by'ejo hazaza. Ufite ubwishingizi bw'isezerano ngo uzaguma mu gihugu kandi uzagaburirwa rwose. Guma mu gihugu ukurikize umurava. Dawidi aravuga ati nari umusore none ndashaje ariko sinabona umukiranutsi aretswe cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize ibyo kurya. Imana idutegeka gusaba ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Bavandimwe banjye, ndasaba Imana cyane iri funguro ry'uyu munsi niyo password yonyine mu rugendo. Niwe ibintu byo gusaba iby'ejo bundi. Uwo ni umutwaro twasomeye yuko ugiye kwikorera kandi ntacyo uzakugezaho. Nagira ngo Mwuka Wera atwigishe kubaho umunsi umwe, atwigishe gusaba ubuntu bukiza uwo munsi. Nusaba ubuntu bukiza uyu munsi, Imana izaguha imbaraga, izaguha Mwuka Wera, igushoboza uwo munsi wo gutsinda. Kuko uwo munsi nurangira wongere usaba iby'undi munsi, wongere usaba iby'uwo munsi, wongere usaba. Uzabaho utsinda, ntabwo uzabaho utsindwa. Niyo mpamvu kubera ko abantu benshi kubera kugenda nta password bafite, kubera kugenda badafite ubuntu bukiza mu mutima, usanga uyu munsi byemeye mu mukanya bikanga. Oya, ntabwo wasabye uyu munsi ubuntu bukiza. Ukimenya iribanga, genda niribanga mu gitondo, ubyuke usenge, usaba ubuntu bukiza, wiga ijambo ry'Imana, usabe dato twese kuko gutsinda uwo munsi gusa uzirwa n'imbaraga kandi uzirwa gutsinda. Haleluya. Kandi ubuntu bukiza buzakwirirwamo. Kuko Yesu ni isezerano yasezeranye kandi agomba kurisohoza. Bavandimwe, mu bifuzwe byose hari amagambo arimo basobanura ku kintu bita ubuntu bukiza. Nagira ngo nyabasomere. Baranditse ku ipashe 209 bavugamo amagambo akomeye cyane ku cyigisho kivuga ibyo ku musozi w'umugisha. Turimo turashakisha password y'umukristo mu rugendo. Ni iki cyatuma ubaho udakora icyaha? Ni ugusaba ubuntu bukiza bwa buri munsi. Niyo mpamvu inshuro nyinshi ubukristo butunanira kuko tutaramenya ibanga ryo gusaba ubuntu bukiza. Ngiyi password tugomba kugendana muri uru rugendo. Nubyuka ugasaba ubuntu bukiza, Imana izabuguha. Ejo wongera usaba ubuntu bukiza, Imana ibuguhe. Ejo wongera usaba ubuntu bukiza, Imana ibuguhe. Buri munsi kuko ufite umunsi umwe wo kubaho, bizatuma ubaho imibereho yo guhora utsinda icyaha. Kandi Imana
izadushoboza. Banditse muri iki gitabo ngo abantu bose bahita mu bwami bwa Kristo bw'urukundo, gukiranuka ndetse n'amahoro, bakabushishikarira kurusha ibindi byose, baba bafatanije n'ijuru, kandi imigisha yose dukeneye muri ubu buzima aba ari iyabo. Ntiwumva? Mu gitabo cy'imbabazi z'Imana, mu gika kijyanye n'ubugingo, buri wese muri twe afitemo urupapuro rwe. Haleluya! Mbega umunezero! Buri muntu wese afitemo urupapuro rwe. Urwo rupapuro rwanditsweho buri kantu kose kihariye k'amateka yacu. Muri make, historique ya mwene muntu kuri urupapuro niho ibitse. Barandika ngo yemwe n'umusatsi wo ku mutwe urabaze. Haleluya! Ntabwo abana b'Imana bajya namba babura mu bitekerezo by'Imana. Mbega umunezero! Password mu rugendo. Niba ushaka kugira umunezero yo guhorana unezerewe, niba ushaka guhorana intsinzi yo guhora umugendo kandi uhora utsinda, witekereze by'ejo. Saba iby'uwo munsi. Iga kubaho umunsi umwe. Nubaho umunsi umwe, ukabaho uwo munsi, ukabaho uko Imana ishaka, ukamenya ko wasabye ubuntu bukiza uwo munsi, ukirwa muri ubwo buntu bukiza, uzabaho utsinda ibyaha. Ariko kubera ko Satani na kamera twambaye ari bibi cyane, bikwereka ngo uzabaho utejo bundi. Oya, mu rugendo rwa Gikristo ntabwo bavuga iby'ejo bundi, basaba iby'uwo munsi. Imana itumenyeshe kubika iyo password. Hano barandika ngo tubonye amagambo akomeye, ntabwo abana b'Imana bajya namba babura mu bitekerezo byayo. Muri make, abana b'Imana bahora mu bitekerezo by'Imana. Mbega umunezero! Kubera iki se? Kubwo kumenyera kwisaba ubuntu bukiza bwa buri munsi. Hano barandika ngo nuko rero ntimukabunze imitima mwibaza iby'ejo. Oya, Elena White arimo aratubaza atari kose, ubundi urabunze imitima ushaka iby'ejo, urashaka iki? Ibi bintu byo bituma urugendo rugiye kuranirana. Abantu bikoreye imitwaro Imana itabahaye. Reka ubukristo bunanirane. Imana irimo irabwira ko iby'ejo ubundi birabareba. Mwebwe nimusabe iby'uwo munsi. Ariko baravuga bati oya, ubura ariko babwire. Ndashaka kuvuga ikintu kiremereye. Abantu barashaka kujya mu ijuru. Oya, buya bafite n'inzara n'inyota n'umuhati ngo hari n'abajya kurara ahantu runaka hatanemewe, umuntu akaba yemera akabarara yarara mu ishyamba n'impirika mucamo kabiri ashaka ijuru. Oya, hari abantu bafite imyaka kagenda gakaba mu rufunzo, Satani nawe ni umugome, ngo bamubwiye ko arara mu mazi wenda Imana yuri agahinda kikamubabarira. Ibwo ni ubuyobe bwa Satani. Ibi bintu najya mu byumve. Oya, abantu iteka ryose bashaka gukira ariko bababwiye ibintu runaka babasha kuzuza. Ubuntu bukiza babwanga kubi. Iyi Imana iza gushyiraho ibigombero by'amafaranga. Ubu hari abantu n'ubu barara bahinga amanywa n'ijoro bayakorera babakene ngo bazayabone batange bagura ijuru. Niyo mpamvu bigeze hano ku bantu bamwe batazi iby'ubuntu bukiza, batangira kubeshya abandi ngo bagire ibyo buzuza kugira ngo babubone. Iyi nyandiko itubwiye ngo nuko rero ntimukabunze imitima mwibaza iby'ejo. Umwuka waruze utubaza ngo wibunze umutima usaba iby'ejo. Bibiliya ikatubwira ati mwisabe iby'ejo ubundi musabe iby'uyu munsi. Ubundi iyo umusenga usenga ngo iki? Oya, hari n'abakristo ngo bizwe ko ari bihangange, bagaragara ko badasanzwe, babwiza bakomeye cyane ariko bataramenyera ibanga ryo kubana n'umukiza buri munsi. Ibi bintu birakomeye. Mujye mutinya ijambo ry'Imana. Niba ijambo ry'Imana wibunze umutima usaba iby'ejo, hari abantu bahangayika, bakabona abantu bahangayitse kurenza n'abapagani kandi ngara abakristo. Ikimenyetso cyerekana ko nta buntu bw'Imana buri mu mutima. Imana yadusezeranyije ko tugomba kubaho umunsi umwe. Nuko rero ntimukabunze imitima mwibaza iby'ejo. Tugomba gukurikira Kristo umunsi ku wundi. Umunsi umwe hakaba umwe hakaza undi munsi. Umunsi ku wundi. Ntabwo Imana itanga ubufasha burebana n'iby'ejo. Bavandimwe, najya ikintu mu cyumve neza. Ntabwo Imana itanga ubufasha burebana n'iby'ejo.
tugomba gukurikira Kristo umunsi ku wundi. Ntabwo Imana itanga ubufasha burebana n'iby'ejo, ntabwo amabwiriza y'urugendo rw'imibereho y'abana bayo iyabahera icyarimwe yose kugira ngo batagwa mu gihirahiro. Ikosa Imana itakora, usanga hari abantu babikora. Imana idutegeka kubaho umunsi umwe mu rugendo rwa Kristo. Iby'ejo ntabwo izabiguha, ntabwo yakora amakosa nk'uko tubisomye kugira ngo umuntu adahera mu gihirahiro. Barandika ngo ibabwira gusa ibyo bashobora kwibuka kandi bakaba bashobora kubishyira mu bikorwa. Imbaraga n'ubwenge itanga biba bigenewe gukoreshwa byihutirwa nonaha. Niko dusomye none. Ntabwo Imana ibyo itanga nusaba Imana imbaraga ntabwo izaguha imbaraga. Oya reka babwire, ngiye kuvuga amakosa abantu bajya bakora mu rugendo rwa Kristo. Umuntu aricara agapfuka ati Mana dore akarengane kaje, ni imbaraga yo kwihangana akarengane, ni imbaraga. Ibyo bintu mubisoma hehe undi mu nyandiko? Imana iraguha ubufasha bw'uwo munsi kuko irizika akagwa kuri uwo munsi nonaha. Icyo gihe nikigera nabwo izabyuka imbaraga z'uwo munsi. Ariko abantu ngo barimo barasaba Imana imbaraga ngo zibabikemo ngo bazahangane n'ibyo bintu. Uzahageza se ubundi? Dusaba agakiza ka nonaha. Ubwo se n'ugenda imodoka ikagukubita ugapfa wasabye imbaraga zo kuzahangana mu karengane, ubwo ibi bintu Satani agenda bijisha abantu bigatuma urugendo rushaho kuremera. Ugasanga abantu bahuye n'ikibazo kiremereye mu rugendo, ugasanga bagonze imigunguzi n'imikuku, ugasanga batakaje urugendo kandi bari abantu b'Imana. Uyu munsi jugunya ibyo ufite password mu rugendo yakire. Ni ubuntu bukiza bwa buri munsi buzakubasha kuba umwana w'Imana kandi wige gusaba ibyo kurya byawe bya buri munsi. Haleluya. Nta gushidikanya. Nkurikije uburyo Imana idushakamo, nimurekure byose twige kubana n'Imana, tuyisaba ubuntu bukiza, izaduha imbaraga kandi izadushoboza. Hano dusomye amagambo aremereye ngo ibabwira gusa ibyo itanga biba bigenewe gukoreshwa byihutirwa none. Ariko niba hariho umuntu muri mwe ubwenge, ni ukuvuga bwo gukoresha none, abusaba Imana iha abantu bose itimana itishama kandi azabuhabwa. Haleluya. Ndashima Imana yuko yifuza kuduha ubuntu bukiza kandi iritegura kubuduha. Bavandimwe, ndimo ndagira ngo nsobanurire yuko ubuntu bukiza bukeneye kuboneka mu mitima yacu, kandi ubu buntu bukiza nibumara kuboneka urugendo ruzahita rworoha. Abantu bitwikorera imitwaro yacu dushaka kwikora n'Imana igomba kutwikororera. None se kumva bizakunda? Niyo mpamvu umuntu yikubitamo ibintu bikamunanira, bikubitamo bikamunanira, akikubitamo kubera iki? Yashatse gufata imitwaro ye yose, arangije afata n'iy'Imana ayigerekaho, ntabwo byavamo. Uyu munsi emera ubuntu bukiza. Saba ubuntu bukiza bwa buri munsi. Byuka mu gitondo ati Imana nk'ubuntu bukiza uyu munsi, ndashaka ibyo kurya by'uyu munsi. Uyu munsi undinde icyaha, nk'umutima wo kwanga icyaha. Uko tubisaba buri munsi niko tugenda tuzamuka dusa n'Imana, niko tugenda dusa n'Imana, niko tugenda dusa n'Imana. None wowe urashaka gusaba ubuntu bukiza, ugashaka kuzasaba n'imbaraga za kera, wowe ibyo byihorere. Wowe saba ubuntu bukiza uwo munsi, saba ubuntu bukiza. Nubyuka mu gitondo uri amahoro, usaba iby'uwo munsi. Niko dusomye. Yesu yabwiye ati musabe ibyo kurya byanyu by'uwo munsi. Abana b'Isiraheli baduhaye urugero mu Kuva, nabo Imana yabahaga ibyo kurya by'umunsi umwe. Ariko abantu kubera Satani kuntu ari umugome, batokuga gusaba ibyo kurya by'uwo munsi ngo ahubwo Imana ibaye bihagije, bagashaka gusaba n'ibyejo bundi ngo babike. Ibyo ngibyo ni ibyawe, ni inyigisho yawe, ntabwo ari ijambo ry'Imana. Igitabo bita Intambwe igize umuntu ku bubyutse ku ipaje 53 hari ikintu bavuze gikomeye cyane. Turimo turareba password y'umukristo. Ni ukubaho umunsi umwe, ni ukubaho usaba ubuntu bukiza bwa buri munsi, ni ukubyuka kare ukabanza ugasaba ubuntu bukiza, ugasaba ibyo kurya by'uwo munsi by'urugendo rwa Kristo, ugasenga bihagije, ntukave mu cyubu tumvishe kukomeye. Niko mu ntambara ko banditse ngo abantu bo mu cyamagana 44 ngo barasenga kugeza ubwo bako bahamanye n'Imana kari abana b'Imana, bakabona guhaguruka bakagenda. Ukiga ijambo ry'Imana, ubundi ukishyira mu biganza bya Yesu, ukagenda unezerewe. Umunsi ukaza gushima Imana ko yakurinze, ukaza kongera kubyuka mu gitondo cyakatimbyutsa amahoro, ukaza kongera ugasaba. Ariko abantu barashaka gusaba ibyano n'ibyejo bundi, n'ibyo mu cyumweru gitaha. Mu cyumweru gitase urabizi uko bizagenda. Twasumye umuherwe n'ibandeka ibyo ibirareba Imana. Iyo ni imitwaro Imana igomba kutwikororera. None se ubwo wowe ufite kangana gute ushaka kwishyiraho ibyo bintu Imana igomba kwikororera? Ntiwabishobora nshuti. Garukiraho warugereye. Ahubwo iga gusaba ubuntu bukiza buri munsi, ubaho unezero ushima Imana. Hano baranditse ngo umuntu wacu w'imbere akeneye kwitabwaho buri munsi. Akeneye kwitabwaho ryari buri munsi.
Mbese uko kugirwa mushya buri munsi kubaho gute? Dukurikije uko mu Befeso 3:16 habivuga, havuga ibyo bibaho binyuze muri Mwuka Wera. Haravuga hati ngo abahe nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwe buri gukomerezwa cyane mu mitima yanyu kubw'umwuka we, kandi ngo Kristo ahore mu mitima yanyu kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mwuzuzwe kugeza ku kuzura kw'Imana. Ibyo bizagira ingaruka zikurikira nituramuka dusabye ubuntu bukiza bwa buri munsi. Reka mbasomere ingaruka zizabaho. Ingaruka ya mbere, gusenga buri munsi usaba kugirwa mushya na Mwuka Wera biba ngombwa, mbese nk'ahari itegeko. Ngubu ubuntu bukiza bukwigisha gusenga buri munsi. Ingaruka ya kabiri, ibyo bituma Kristo atura muri twe. Gusaba ubuntu bukiza bwa buri munsi bituma Kristo azakatura muri wowe. Haleluya. Ingaruka ya gatatu, aduha imbaraga akurikije ubutunzi bw'ubwiza bwe kubw'ubumuntu bwacu bw'imbere. Imbaraga z'Imana ni imbaraga ndenga kamere. Ibyo byose arabiduha iyo dusaba ubuntu bukiza bwa buri munsi. Ingaruka ya kane, nuko urukundo rw'Imana rukaba mu mitima yacu. Ingaruka ya gatanu, kandi iyo niyo nzira igera ku bugingo ifite kuzura kose kubumana. Haleluya. Ngiyi ingaruka yo gusaba ubuntu bukiza bwa buri munsi. Barandika ku ipaje 54 ngo buri mukozi wese akwiriye gutura Imana isengesho rye asaba kubatizwa buri munsi. Buri munsi shuti, kubatizwa buri munsi na Mwuka Wera kugira ngo tugire gukiranuka kwa Kristo. Dukeneye buri munsi guhindurwa n'imbaraga ya Mwuka no kuba n'abafatanyije n'Imana kamere yayo. Dusomyemo nguki buri munsi. Aberwa n'abari twasomyemo nguki buri munsi. Uyifuza byose twasomyemo nguki ngo buri munsi. Nose usaba ibyejo bikuye. Uyu munsi fata icyemezo uti Imana, icyo nshimira Imana ni nyembabazi. Ntabwo gibaza ngo ku cyose wabivugaga nabi. Uyu munsi ko ati noneho bimenyeye bivuge neza. Haleluya. Kandi ntabwo ikucira hiteka shuti. Imana ikitekera babarira. Niyo mpamvu ko ati saba ubuntu bukiza buri munsi. Iyo mitwaro yawe yose ndashaka kuyikorera humura. Wese ibyo munsi nkugaburire. Ibyo ejo bishaka hiki ko bitakureba. Ibyo ejo bindekere. Yo ibaza bavandimwe. Njye ntangazwa n'urugero Imana yatanze muri Yesaya. Ati umubyeyi abasha kwibagirwa umwana yibyariye, ariko Imana twe ntizatwibagirwa. Ndashaka kubabaza ikibazo, kuki abana b'Imana ubona rero bahangayitse kurenza n'abana bo mubi? Ugasanga umuntu yaradasinzira tumugiye singisinzira, numva imbere hari akaga. Ikibazo gibyo byose wumva kuruhangayikishije nuko nta buntu bukiza ufite. Ntabwo Daniel bambwe ko mujuguwa mu ngoba rw'intare, ntabwo yaraye yicaye. Ikibazo urara wicaye ukaruhangayitse, nta buntu bukiza. Yararyamye arasinzira. Gahunda y'amasengesho yarasanzwe ari batajya hinduka. Nta kintu na kimwe yiza hindura. Hari abantu bashaka kwita bahinduza ibihe byabo bikomeye, bagashaka kubihinduza amasengesho yo kumera nko gutakira Imana kugira ngo bare haki Imana yabemerera. Oya, kubana n'Imana bikeneye ko imibereho yacu ya buri munsi. Ngubwo ubuntu bukiza bwa buri munsi. Hano banditse amagambo akomeye ngo kugira ngo tugire gukenuka kwa Kristo dukeneye buri munsi guhindurwa n'imbaraga Mwuka no kuba abafatanya bikorwa n'Imana kamere yayo. Ni umurimo wa Mwuka Wera kudutera kuryoherwa n'iby'Imana cyane, kweza umutima no guhindura umuntu w'agaciro. Ahandi hantu naho Uwiteka yongeye kumuvugiramo amagambo akurikira: abakozwe ku mutima n'ibyanditswe byera nk'ijwi ry'Imana bakifuza gukurikiza ibyo byigisha, bigomba kuba ibyigisho byabo bya buri munsi. Bakakira kugirirwa neza n'imbaraga Mwuka Wera buri munsi, kuko ari byo byateganijwe buri mwizera binyuze mu mpano ya Mwuka Wera buri munsi. Tiwumva? Haleluya. Imana iraduhamagara kubaho buri munsi umwe. Icyama ibintu ijuru rikabyumvikanisha cyane, kandi hakabaho guhinduka gukomeye cyane, kuko Imana yaduteganyije kubaho umunsi umwe mu rugendo rwa Gikristo. Niyo mpamvu ntabwo agakiza waba ufite akariko kose, ntabwo urwego rwose waba uriho mu Bukristo wenda Imana ifite ko izabigenza. Oya, menyerana kubana n'Imana kwawe kwa buri munsi. Hano baranditse muri iki gitabo ku magambo ari hakurya ngo hariho abantu bamwe bakiriye Mwuka Wera na mbere y'uko babatizwa. Dufashe urugero rwa Korneliyo nawe umuryango we cyangwa se urwa Sawuli. Abandi bakiriye Mwuka Wera nyuma yo kubatizwa, nk'urugero Abasamariya cyangwa abantu 10 bo muri Efeso. Nyamara mutega amatwi tujyane, nyamara byose biba ari kimwe: kwakira Mwuka Wera mbere y'umubatizo cyangwa nyuma y'umubatizo.
icy'ingenzi ni uko tuba twakire Mwuka Wera tukaba tumufite mu bugingo ubu nonaha. Ubu ibyabaye mu gihe cyashize, niba warabaye umubwiriza warakoze, nushaka kuba warabaye umuyobozi warakoze, niba warabaye umuntu w'Imana warakoze. Niko dusoma ibyabaye mu gihe cyashize, si byo by'ingenzi cyane. Baravuga ati nari umugabo ntagahabwa intebe, niko Abanyarwanda bavuze. Ahubwo icy'ingenzi kurutaho ni uko ibintu bimeze ubu nonaha, uyu munsi, ubu nonaha, nicyo cy'ingenzi. Hari abantu bashobora kuzabura ubugingo kubera kutagira password mu rugendo yo gusaba ubuntu bukiza bwa buri munsi. Ubu nonaha ni Imana ibara. Ubu urimo wumva iki cyigisho, mbese uhagaze ubu nonaha, ntabwo irimo ibari by'imyaka yashize watambutsemo, ahubwo irabara uwo munsi, ubu nonaha. Imana itugire neza, itwigishe kumenya ibi bintu. Kandi nk'uko twabibonye muri Matayo igice cyaho cya 6, nimukiganyire mutekereza iby'ejo, kuko abejo baziganyira iby'ejo, umunsi wose ukwiranye n'ibibi byawo. Aya magambo araremereye cyane, kuko Yesu yabwiraga abigishwa kugira ngo abigishe kubaho umunsi umwe. Bavandimwe, password mu rugendo ni ugusaba ubuntu bukiza bwa buri munsi, ukamenyera kubaho umunsi umwe. Ibyo bizatuma abana b'Imana bahora biteguye. Ntabwo Yesu yigisha abigishwa ntabwo bavuga ngo muzitegure igihe kirekire, oya. Yabwiye ati muhora mwiteguye buri munsi, kuko umwana w'umuntu azaza umunsi mutatekerejeho. Ubwo bisobanura ngo yadutegetse kubaho umunsi umwe. Niyo mpamvu ubukristo abantu bahita bakora plan, kavuga ati bura rero ndabona ibintu byongeye kugenda neza, ibintu byo gusenga reka bigabanyije, bura nzabyongera ibintu byakomeye. Hari amasengesho y'abantu bakora no gufata ibintu byo gusenga kuko ijambo ry'Imana ibintu byakomeye, ariko hazamo agahenge bikamera nk'abicecetse. Oya, Daniel yasengaga mbere yuko bafata icyemezo cyo kugira ngo bamujugunye mu rwobo rw'intare, bagifashe barakimumenyesha, aragumya arasenga. Batangaje igihe ari bujugunywe mu rwobo rw'intare, aragumya arasenga. Ntabwo ibihe byahindagurikaga. Hari abantu rero bari mu rugendo rwa Gikristo muri ubwo buzima, siko bimeze. Dusomye ko tugomba kubaho umunsi umwe. Hari amagambo ari hano mu Byakozwe n'Intumwa nifuza ko dusoma, turebe imibereho ya Yesu. Ese Yesu kaduhamagara ko umunsi umwe we yabagaho iminsi ingahe? Ni nayo turi busorezeho twerekeza ku musozo. Nusoma Bibiliya yose mu butumwa buno uko bwanditswe na Matayo, Mariko, Luka ndetse na Yohana, yabagaho umunsi umwe. Tugiye kubisoma. Ntabwo yigeze aho umunsi urenze umwe. Ni nayo mpamvu mu mibereho ye kuva atangiye guhangana na Satani kugeza atsinze ikigeragezo cya nyuma, kugeza azutse, ategeza akora icyaha, nicyo cyonyine ikintu cyarinze Yesu gukora icyaha. Yamenyera ubuzima bwo kubaho umunsi umwe. Ngiri banga, ngiyi password mu rugendo, kubaho umunsi umwe. Umva ko nari yanditse muri igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa. Abahawe imbaraga mvajuru ku munsi wa Pentekote ntabwo bari bakingiwe ibishuko n'ibigeragezo byari kubazaho. Ibi tubanza tubyumvikaneho neza. Ntabwo kuba Imana iritanze izo mbaraga cyangwa ikabitanze amahirwe ko umunsi umwe ntabwo bikingiye ibigeragezo. Oya rwose. Ahubwo bigenda biti, uko bamamaza gukuri n'ubutungane, niko umwanzi w'ukuri kose yahoraga barwanya, ashaka kubanyaga ibyo bungukiye mu mibereho yabo ya Gikristo. Byatumye barwanisha imbaraga zose bahawe n'Imana kugira ngo bagere ku rugero rw'igihagararo cy'abagabo n'abagore bari muri Kristo Yesu. Amagambo akomeye. Buri munsi basabwa kongererwa ubuntu kugira ngo bagere ku rugero rwo hejuru bagana ku butungane. Dusomye byari buri munsi ngiri banga. Buri munsi basabaga, buri munsi barasabaga. Ariko uyu munsi wa none umuntu afata iminsi 40 yo gusenga, umuntu afata iminsi 3 yo kwiriza ubusa no gusenga, yayisoza agafata icyumweru atongeye gusenga. Ngo ngiye maze iminsi mu masengesho ngo musenge. Urimo urahamagara Satani kandi azaza kurimburana n'imizi. Hano baranditse ngo buri munsi basabaga kongerwa ubuntu kugira ngo bagere ku rugero rwo hejuru bagana ku butungane, kubwo umurimo wa Mwuka Muziranenge, binyuze mu gushyira ukwizera mu bikorwa. N'abanyantege nke bamenyaga kuvugurura imbaraga bahawe, baratunganywa kandi bahabwa icyubahiro mu kwicisha bugufi, biyeguriye imbaraga ihindura ya Mwuka Muziranenge, bahabwa gukuzura k'Imana, maze barahinduka basigara basa nayo. Shuti muvandimwe, password mu rugendo rwa Gikristo ni ugusaba ubuntu bukiza buri munsi. Ibyo bizatuma dusa n'Imana.
ukamenyera ko ugomba kubaho umunsi umwe, ukabyuka ukavuga uti ndiho umunsi umwe, ejo ukavuga ati ndiho umunsi umwe, ejo ukavuga ati ndiho umunsi umwe. Uwo munsi ugasenga amasengesho usaba n'imbaraga, ugasaba imvura y'umuhindo niyitumba uwo munsi, koko nta wundi munsi ufite mu isi, bizatuma dusa n'Imana. Urugendo ruzoroha kuko uzamenyera ubuzima bwo kubaho umunsi umwe. Ariko twe tubaho dufite indi minsi tuzabaho, bituma urugendo rwacu rudukomerera. Igihe gito cyari gishize gihindura isezerano rya Kristo yasezeranye abigishwa be ryo kubohereza Mwuka Muziranenge. Hano baranditse amagambo akomeye cyane. Niba ubu buryo ari bwo tugomba kuboneramo imbaraga bwo gusaba buri munsi, ni iyihe mpamvu tutagira inzara n'inyota byo guhabwa impano ya Mwuka Muziranenge? Ni mpamvu ki tutayiganiraho? Kuki tudasenga tuyisaba kandi ngo tubwirize ibyayo? Uhoraho yifuza cyane guha Mwuka Muziranenge abamukorera kurusha uko ababyeyi bifuza guha abana babo impano nziza. Amagambo akomeye cyane. Buri mukozi wese yarakwiriye gusaba Imana kubatizwa Mwuka Wera buri munsi. Tusomye buri munsi inshuti. Rero bavandimwe, ibi bintu bikeneye kumvikana. Ku ipaje 34 reka tubara dusoreza twumva imimerere ya Yesu dusoza. Reka none dusoreze ku mibero ya Yesu niwe yabaye hate buri munsi akiri muri nosi. Twagiye tubona ingero zitandukanye. Baranditse ngo abahora bakira ubwo buntu bwa buri munsi nibo gusa bazahabwa imbaraga ihwanye n'ubukene bwabo bwa buri munsi, kandi bahabwa n'ubushobozi bwo kuyikoresha buri munsi. Niko byanditse. Aho kugira ngo bategeze igihe kizaza ubwo binyuze mu mpano y'umwihariko ya Mwuka bazahabwa ubushobozi butangaje bwo gukiza imitima. Bahora biyegurira Imana buri munsi kugira ngo ibahindure ibikoresho byayo bikwiriye. Ni buri munsi. Bahamya umwami wabo buri munsi naho baba bari hose, haba ahantu haciye bugufi, bakorera mu miryango cyangwa se mu ruhame. Ku mukozi werejwe umurimo w'Imana hari uguhumurizwa gutangaje kuri mu kumenyana na Kristo mu buzima bwe bwa hano ku isi. Yasabaga se buri munsi kugira ngo amwongerere ku buntu akeneye. Yasabaga se ryari? Buri munsi. Yavaga muri uko gusabana n'Imana ajya gukomeza abandi no kubahesha umugisha. Amagambo asoza ngo buri mukozi ugera ikirenge mu cya Kristo azaba yiteguye kwakira no gukoresha imbaraga Imana yasezeraniye itorero ryayo kugira ngo isi isarurwe. Buri gitondo uko abamamaza ubutumwa bwiza bapfukamye imbere y'Imana maze bakavugura amasezerano yo kwiyegurira kwabo, Imana ibaha Mwuka Muziranenge n'imbaraga zibasubizamo ubuyanja kandi zikabatunganya. Uko bajya ku nshingano zabo za buri munsi baba bafite icyizere ko imbaraga itaboneshwa amaso ya Mwuka Muziranenge irabashoboza kuba abakozi bakorana n'Imana. Bavandimwe, password mu rugendo ni ugutunga Yesu buri munsi, kandi ni ukugira ubuntu bukiza bwa buri munsi. Imana ikugirire neza, Imana igufashe uhindure. Fata password kandi ubike mu mutima wawe, wiga kuyikomeza no kuyigenderamo, kandi Imana izaduhindura ibikoresho bizima. Tuzamara ko urugendo ruzatworohera, ibigushoboze kandi bishoboze mu izina rya Yesu. Amen. Reka dushime Imana. Niwe wenyine watubera password, utwigishe gusaba ubuntu bukiza bwa buri munsi, kandi utwigishe kubugundira. Iyo mbaraga uduhaye twigishe kuyikoresha, uduhamarwe meza yo kuzaraga ubwami bwawe. Uduhire kandi uherekeze ijambo ryawe amahoro mu izina rya Yesu. Amen.